kurikirana amakuru mu Kinyarwanda kuri radio Rumuri amakuru avimpande nyezisi yose amakuru acukumbuye amakuru yuzuye ubusesenguzi ahandi wayasanguretse kuri radio Rumuri bakunzi baradiri muri turabasuhuje tubahaye ikaze mu makuru yo kuri uyu wa gatanu tariki ya 26 Nyakanga umwaka w'2019 dore ingingo z'ingenzi ziyagize umusaruro mbumbe w'umuturage w'u Rwanda wariyongereye ariko abaturage b'u Rwanda 39% baracyatunzwe n'idolari rimwe ku munsi turabagezaho igisobanuro ubwoko bw'abanyarwanda bemewe n'itegeko nshinga nka bumwe mu bwoko bw'abanyayuganda umunyamakuru akaba n'umwanditsi Pierre Payan yanditse byinshi ku Rwanda yitabye Imana muri Sudani noneho ngo leta y'inzibacyuho yabigiye kujyaho leta zunze ubumwe za Amerika zigiye kunyonga abantu bakatiwe igihano cy'urupfu bagera ku 2,700 muri kumwe na François Xavier Nzabamwita muri studio ya Radio Rumuri ikorera muri France umusaruro mbumbe w'umuturage w'u Rwanda ngo wariyongereye ibyo nibitangazwa n'umusesenguzi mu by'ubukungu Teddy Kaberuka kubara umusaruro mbumbe w'umuturage bikorwa hafashwe umusaruro mbumbe w'igihugu ukagabanywa n'umubare w'abaturage uyu musaruro mbumbe rero ngo ntahuriye n'umutungo w'ukuri wa buri muturage nk'uko bitangazwa na bwana Teddy Kaberuka umusaruro mbumbe w'abaturage b'u Rwanda rero ubu ngo wiyongereho amadolari 642 ku mwaka mu myaka 25 ishize ariko ngo 39% by'abaturage b'u Rwanda batunzwe n'idolari rimwe ku munsi Teddy Kaberuka avuga ko agereranyije mu mwaka w'2050 umunyarwanda azaba yinjiza amadolari 12,475 mu mwaka naho mu mwaka utaha w'2020 abanyarwanda bakazaba bageze ku madolari 2,240 ubukungu bw'u Rwanda bwihuta ku kigereranyo cya 10% irizamuka rituma ubushomeri bugabanuka bakagira ubushobozi bwo kugura ibintu ku masoko Mohamed Lamine Regani umuyobozi mukuru wa IMF ku mugabane wa Afrika ubwo yasuraga u Rwanda yashimye iterambere ariko gaya ubusumbane bukomeye buri hagati y'abakire n'abakene mu Rwanda bituma imibare itangwa idatanga isura nyayo y'ubukungu bw'umuturage w'u Rwanda waruzi ko muri Uganda hari abanyarwanda bemewe n'itegeko nshinga muri Uganda abanyarwanda ngo si ubwoko bwanzwe nk'uko bamwe babikeka ibyo nibitangazwa na Moses Mwesigye Kananura wiyamamariza kuba depute muri Uganda Mwesigye Kananura avuga ko ari mu bwoko bw'abanyarwanda bita abararo bakaba benshi batuye muri Nakasongora nk'umunya Uganda wo mu bwoko bw'abanyarwanda bemewe n'itegeko nshinga rya Uganda ngo yumva yahagararira amoko yose agize Nakasongora Mwesigye Kananura asanga adatewe isoni no kuba umunyarwanda ndetse yakoze kuva kera gahunda zo guhuza abanyarwanda aho yize hose dore uko yabitangarije umunyamakuru wa radio Urumuri ukorera muri Uganda Ben Mugisha uyu munsi radio Urumuri isuye igice kiri muri Nakasongora mu bice bya za Migera hitwa na Muhasha twasanze umwe mu banyarwanda bavuyeyo yiyemeje rwose kuvayo kugira ngo yitange cyangwa se azane iterambere mu gihugu agiye yisimbyeho muri 2021 uha amatora azaba ari haraba singiyeho kubwa MPC sinzi nimba ndi gukoresha ikinyarwanda kigeze ariko ni kwiyamamaza ku bwa MPC ngize amahirwe yo guhura nawe reka musabe atwibwire atubwire ni gute yafashe izingamba cyangwa se umwanzuro wo kwiyamamariza kuba MPC muri Uganda mu gihe abanyarwanda bamwe bavuga yuko muri Uganda badafite umwidegembyo badafite ubwisanzure ariko mbonye umunyarwanda yemera ko ari umunyarwanda reka muri make yabibwire hanyuma tubwire muri make kuko tuzakomeza kuganira nawe no kumukurikirana kugira ngo turebe ahazagera muri aya matora n'umunyarwanda aba muri iki gihugu cya Uganda yavukiye muri iki gihugu w'umuna Uganda kandi abyemera yuko ari umuna Uganda w'umunyarwanda so aba reka
tumwumve atwibwira wiriweho mwiriwe mtware ushobora kwibwira abateze amatwi radio urumuri amazina yawe n'icyo ukora ni impamvu ugiye kwiyamamaza kubwa MP akoze amazina ni Mwesigiye Moses Kananura ndi muhungu wa Kananura ndi umunyarwanda w'umunyayuganda by constitution ya Uganda abanyarwanda aho yakorewe turi nahangaha twabaye abanyayuganda so navukiye inaha na mzee wanjye yavukiye nahangaha uretse sogokuru kari bo bavuye mu Rwanda nigiye nahangaha mu gice cyacu cyana Kasongola nakuriye nahangaha ndahigira ibibazo byaho ndabiexperiencinga ndabizi none rero nko kuno niyumvisha mfite imbuto y'ubuyobozi nagize urukundo rwo kugira ngo nyobore abantu bacu bo muri iki gice mbayobora ku rwego rwa MP n'abo parliament ariko ikibazo gihari ngo na Kasongora nka district dufite amoko abiri ari Dinga dufite abaruri dufite n'abanyarwanda bari hamwe n'abanyankore so iyo uvuyeyo dukomanire twego twita abararo abanyarwanda n'abanyankore n'abaruri n'abaruri nyine ariko ngezeho gukora ijwi rya unity ngo twese turi bamwe yuko niba data yaravukiye mu ngumu nange ariho navukiye ariho nakuriye nateze kuhava na mpamvu wavuga uti nago ndi umuruide nago ndi buyobore na Kasongora ifite ibice bibiri bingana icy'abararo nyine nkuno batwita n'icya abaruri ndarafo ni mvuyeyo kumva nahuza bombi n'ibibazo by'ingenzi n'umuyobozi byo ndeba birahari byo ngomba kwadressinga kugira ngo nk'ibibazo ubona ushobora ushaka gukoraho bitari byarakemutse ushaka gukemura nk'ibihe ese ubona ukuriho constitution y'igihugu urabona bo abantu bo barakumva nk'umuraro barakwakira nk'umuraro cyangwa ubuyeyo gute n'iki cyagutinyuye icyaninyuye nuko cyambere niyumvamo ubushobozi icyakabiri kabururi kabe karike yabo ndayizi icyagatatu abantu baranzi ko navukiye mu niganye n'abaruri mbehe ndazwi muri make ariko impamvu y'ingenzi yo numva nshaka gutangiriraho mbayise mu buyobozi ni ikibazo cyerekeranye n'izuba dufite izuba inahangaho icyanda gikosa abantu bose abahinzi n'aborozi tukabura amazi ab'imyaka bakamera nabi none njyanye ryojwe muri parlamenti twabona we out tukabona ukuntu dukemura ikibazo cy'amazi yuko duturiye inyanza hano just turabura abantu coordination kugira ngo tubone amazi inka zacu amatungo yacu n'ibihingwa bye kwangirika ikibazo cya kabiri cyo ndeba cyo ngomba gukemura ni ikibazo cy'itaka itaka ry'ina hangaha originale ryari ry'abagande noneho abaruri baraza baryocupayinga noneho hanyuma leta iza kubahereza umwami wabo ariwe isabaruri noneho bo bakavuga ngo ubururi na Kasongora ni igihugu cyabo n'insi yabo nta mpamvu bajya kwigura ariko bakibagirwa ngo abagande babanze muri itaka niyo bafite ibyapa land titles zayo z'itaka none nende na ku address that issue ngo nzane umugande nangwa iri nshanga byose nyiritaka mwegeranye n'abangaba batenansi bari ku itaka rye noneho bisotinga bavuga ati nigeho nyiritaka niba bigura bigure ariko abayobozi babanzeho ntago bagikozeho abantu bakomeze mu butamenya bakavuga ngo bururi bwayiswe niko abaruri bavuga nta mpamvu yo kujya gushaka nyiritaka numvise amakuru yuko warayoboye umuryango w'abanyarwanda muri universite cyambogo mu bisanzwe ubuyigirize bwawe bungana gute amashuri yawe angana gute imyaka icumi inyuma nize degree ya mbere nyigira cyambogo university nari umuyobozi w'abanyarwanda b'abanyeshuri ba cyambogo university 2009-2010 narayoboye uwo mwaka deni nabaye na treasurer wa inter university student session of banyarwanda community hose nije wari among the founders wa inter university nari treasurer ariko kandi mu kwiga uranse degree yo ngiye maze imyaka cumi nkora ariko ubu ndiga masters ndimo ndayihendera in 2 months I will be graduating mu ziye nzitizi wahuye nazo mu gihe wari uyoboye umuryango w'abanyarwanda muri za kaminuza n'igihe wari uyoboye umuryango w'abanyarwanda kuri ku university cyambogo ikibazo cya mbere abanyarwanda bavukiye inaha aba basore bato baritinya benshi barasa nk'abazobereye aratinya kuvayo kuvuga ngo ndi umunyarwanda
abamwe no nyarwanda ngo baruzi bavuga urugande ariko amurebe cyabari iki kibatera kibatera n'uburere n'uburere hababyeyi bacu kuno baturera bamwe bagakura mbagande bagakura vuga urugande bagakura mu mashuri boarding section namenye urimi rwabo namenye umuco wabo noneho yageze mu rwisanzwe yabonye bene wabo atinya kuvayo akavuga ati urimi nago nduzi kari cyanayo nzi none se ubunaza kuvuga ibiki akitinya ariko nk'umuyobozi nageze kurangwa abantu bose ndagenda mbakurayo yuko amureyaga by face ukavuga uti uyu nguyu ni umunyarwanda ukamutinyura ukamubwira mu rurimi rwazi ukamubwira uti vayo zakomeza uvuga urimi rwuzi ariko turi bene wanyu tuguma twegerana tuganira twakoze ibintu byinshi byatumye duhuza okay niki wasaba radio rumuri nk'umunyarwanda nk'umunyarwanda wumva radio rumuri niki wasaba tugufasha iki muri iyi ntego wiyemeje icyo mwamfasha ni ukumvisha abanyarwanda bose na cyane abatuye muri Nakasongora one turi abanyayuganda number two umunyarwanda identity yawe ntabwo ugomba kuyihisha yuko nawe ugize akora application ku mana ngo nenda kuba describe none mu gihe uhanzwe uri umunyarwanda maintain that b'umunyarwanda n'abana wawe ukibashiremo ariko byerekeranye na politics jya unenda kuyobora bose abatuye muri district muri constituency ingi ya budeba constituency nakoze cyane nakoze gira umushinga bakunzi ba radio muri turaza gukomeza gukurikirana amateka ye kandi tuzabagezaho buri kimwe cyose kugira ngo tubashe kureba n'abanyarwanda ni gute bisanzura muri iki gihugu cya Uganda kubwa radio muri yewe Ben Mugisha inkuru iravuga mu gihe abanyarwanda baba muri Uganda bavuga ko batotezwa ambasade y'u Rwanda muri Uganda ikabivuga ko abanyarwanda 40 bafatiwe mu rusengero kwa kabiri w'iki cyumweru dusoza bakaba baraburi birengero ikinyarwamakuru Daily Monitor cyo muri Uganda kivuga ko bafashwe mu rusengero bamaze gusakwa inshuro enye Uganda ifumbikiye abanyarwanda bemewe n'itegeko nshinga bafite ubwenegihugu n'abanyarwanda bashya babimukira bagifite ubwenegihugu bw'u Rwanda bakunda kuregwa gufata indangamuntu za Uganda mu buryo butemewe n'amategeko no kubamo bamaneye ku mu Rwanda iyi mvuga ni radio y'umuntu radio ya societe civile kugira ku murongo wa internet umunyamakuru Pierre Payan yitabye Imana ejo ku myaka 81 mu bitaro by'ahitwa Argenté hafi ya Paris. Uyu munyamakuru wanditse cyane ku bibazo by'u Rwanda yari umuhanga mu gukora ubushakashatsi ku bibazo bya Afrika no politiki mpuzamahanga y'Ubufaransa muri Afrika. Pierre Payan yari umwanditsi uzi kujya impaka no kwijandika mu madosiye atera abantu ubwoba. Inyandiko ze zamuviriyemo ibibazo byagiye no mu nkiko. Muryango SOS Racisme wamureze ko igitabo cye Noir Fureur Blanc Menteur gikubiyemo ubushakashatsi yakoze mu Rwanda kuva mu 1990 kugeza mu 1994 yagaragaje ko abanyarwanda cyane cyane abo mu bwoko bw'abatutsi ari ababeshyi. Umuryango SOS Racisme ukabuvuga ko ibyo bitekerezo bigamije kwangisha isi ubwoko bw'abatutsi n'abanyarwanda muri rusange. Ikirego rero Pierre Payan yarezwe na SOS Racisme cyaramuranishijwe mu rukiko Tribunal Correctionnel de Paris mu mwaka wa 2010. Radio BBC yakurikiranye inkuru dore uko byari byifashe. Uyu munsi muri sentare nkuru y'imanza z'ibyaha y'i Paris mu Faransa humvirijwe mu ntahe y'icese urubanza rw'umwanditsi w'u Faransa nyene Pierre Payan aregwa gucyoza abanyarwanda ko bafite umuco wo kubesha mu gitabo cyiwe yise nako Noir Fureur Blanc Menteur. Uyu mugabo yitwariwe n'umuryango ugwanya amacakubiri afatiye ku rukoba n'ayandi mavangura SOS Racisme. Navuganye na mugenzi wacu Jean-Claude Nkubito yari kwakurikirana uru rubanza mbanza kumubaza rero urugero uru rubanza rugeze ko avuga yuko rukiri mu ntango niho rero yambwira ibirego by'uyu Pierre Payan. Urebye impapuro z'iki gitabo zishyirwa mu majwi n'impapuro kuva ku 41 kugera mu 44 aho avugamo ko ngo mu mico y'abanyarwanda abana bo bagiye barirwa basaha batozwa kubeshya mbere na mbere akavuga ko ngo ari abana b'abatutsi babimenyerezwaga ariko akavuga ko buhoro buhoro n'abahutu byabagezeho ku buryo ngo umwana w'umunyarwanda ngo iyo umubashe n'icyo yari yakubwira ko ntacyo kandi mu by'ukuri yariye ubundi akubwira ko ngo buri gihe ngo iyo ujya kuvuga umunyarwanda adashobora kugusubiza atabanje gushishoza ngo arebe uko ureba kugira ngo abone igisubiza guha ahereye ku cyo wifuza. None iyi SOS Racisme kwibi abivuga ku banyarwanda
ikabigize n'abantu batandukanye ni kuki ari bo bitwaye Rwanda canke abanyarwanda ubwabo hari gukurikirana iki kibazo kugaragara muri uru rubanza rwa Pierre ku ruhande rwabo kuvuga ko abanyarwanda nta ruhare babifite mu gukurikirana iki kirego na kwaba ari ukubeshya kuko perezida bayibuka ati imburu dari Theodore ari hano Ngarambe François wamubanjije arahari Madamu Kankubito Immaculée nawe wo muri uwo mu vice perezida bayibuka nawe ari hano ariko ntibivuga ko ari batanze ikirego cyatanzwe n'uwo muryango urwanya ivangura kuko n'ubundi bahoti y'abayahudi n'ubundi bahoti y'abarabu n'ubundi bahoti y'abanyamahanga uyu muryango n'ubundi kenshi na kenshi utanga ibirego nk'ibi ngibi bikaburanwa urumva iyo baburaniye abantu akenshi na kenshi bumva bibereye bakabashyigikira ni ukuvuga ngo iki kirego cyatanzwe na SOS Racisme ariko abanyarwanda barumva bibareba n'ikimenyimenyi nubwo wumva tuvugana hano mu cyumba hanze y'icyumba huzuye abantu barenze ijana babunaniwe no kwinjira mu cyumba kugira ngo bajye gukurikirana uko urubanza rwagenze icuka kibi gikunze kugaragara hagati y'u Rwanda n'u Fransa mu bibazo bitandukanye kitaboneka no muri uru rubanza naho usesenguye iki kibazo cyari ikibazo cy'umuntu uregwa igitabo yanditse cyahindutse ikibazo cya politiki kuko urebye n'abagabo bazaza muri uru rubanza nk'uwaho zari minisitiri w'intebe w'u Faransa Hubert Védrine ari kuri lisiti y'abantu bazatanga ubuhamya ejo iyo urebye nk'abantu basanzwe batanga ubuhamya mu bibazo bya jenoside mu nkiko mpuzamahanga ndetse n'i Buruseli mu manza usanga harimo abantu benshi bazagaruka nka Professor Rengens harimo n'umuntu wayoboraga n'umusirikari mukuru umujenerali wayoboraga Operation Turquoise mu Bisesero ni ukuvuga ngo hano muri uru rubanza rwaje ari urubanza rw'umunyamwanditsi uburana ariko urabona ko ari urubanza rwa politiki kuko baragaruka ku kibazo cy'indege bakagaruka ku birego bya Bruxelles bakagaruka ku bibazo byo muri Espagne nubwo abacamanza bagenda babagarura mu nzira ariko urabona ko bose haba ababuranira abaregera indishyi haba yewe na Peyubwe bose basa nk'abagenda bakurura bashyira ikibazo cy'ubutegetsi bw'u Rwanda bavuga buri wese ku ruhande rwe umwe abushyigikira undi abuvuga uko yishakiye nimba wakomeje gukurikirana uru rubanza woba wabonye yuko impande zegwa n'urubanza zoba zaronsa akanya ko kumvirizwa ko kwisigura haba ku ruhande rw'abareze canke ku ruhande rwa Pierre Péan aregwa ngira ngo twari twavuze mu kanya ko Pierre Péan na Claude Durand babonye umwanya wo kwisobanura ndetse bakanababaza mu kanya rero hashoboye kuvuga umuyobozi wa SOS Racisme ari bo mu by'ukuri batanze ikirego agerageza guhatira abantu kugaruka mu birego kuko wasangaga batinda cyane kuri politiki yo mu Rwanda mu gihugu bakirengagiza ibyo Pierre Péan n'uwamukoreye igitabo baregwa aribyo byo kuvuga ko bagaragaje ibikezo bivangura amoko n'ubwo babivangura abanyarwanda bibagaragaza nk'abantu babi badakwiye kugirirwa icyizere yababwiraga rero ko bagerageza kwita ku gitabo kirimwo ibyo Pierre Péan yakoze yanditse aho gukinda kuri politiki y'u Rwanda dore ko nayo bari bamushyize mu majwi kubera ko aherutse mu Rwanda vuba hamwe n'abana b'Abayahudi bari bagiye kureba uko abantu bagerageza kwibuka ababo bishwe mu gihe cy'itsembabwoko uyu muyobozi wa SOS Racisme niwe wabivugaga ku ruhande rw'abarega hari uwundi yoba yarosa kajyo canke abandi barosa kajyo ko kwagiriza uruhande rwa Pierre Péan n'uyu Claude Durand bari kumwe mu kanya havuze François Xavier Ngarambe uyu yahoze ayobora ibuka mu myaka yashize ari no mu bamwe iki kirego kinatangwa niwe wayoboraga ibuka yashoboye rero gusobanura ibyo bari bazabutseho cyane bivuga ko ngo abanyarwanda bavuka bagaragaza icyo bo bise abo bazungu bitaga ubwenge ariko mu by'ukuri ari ubucakura avuga ko mu by'ukuri ubupfu umunyarwanda adatozwa ubucakura ahubwo atozwa ubupfura agatozwa kuvuga ukuri kandi avuga n'imigani myinshi cyane y'ikinyarwanda yerekana ko ikinyoma kirwanyirizwa kure ko ngo ukuri guca mu ziko ntigushye bagerageje kumuhata ibibazo nanone ku kibazo cya ibuka kubera ko yiyoboye bamubaza ko kuko bashaka kwerekana ko ibuka itari inyuma y'ikirego kandi bakanerekana ko ibuka atari ishyirahamwe ry'abahimba b'inyoma nk'uko byakunze kugaragara mu kiko bavuga ko abantu barusha bose bashinjwa ibinyoma kugira ngo batsindwe gusa agasa nkaho yari yunganiwe gato nubwo batari ku ruhande rumwe rwabo baburanira na Professor Rengens Philippe we bavuze ati kugeza ubu ngubu urubanza ruzwi arusha rwabugaragaye n'ibinyoma ni rumwe atariko ati kuko ibinyoma bibaho atariko ntabwo umuntu yavuga ko ari byo bigaragara mu nkiko zose kuko imanza ntizacibwa ni ukuvuga ngo uruhande rurega rwagerageje gusenya icyo kintu cyo kugaragaza abanyarwanda nk'abanyabinyoma rukoresheje uwo François Ngarambe wagerageje gutanga ubuhamya mu kanya gashize yaje nk'isura ariko yaje nk'icabona ntiyaje nk'uhagarariye ibuka muri iki kibazo yaje nk'icabona
nuko nabibwiraga mu kanya uru rubanza rwa ikirego cyatanzwe na SOS racisme no kuvuga ngo ni ikirego mu gikuri cyagombye kugaragara nk'icyatanzwe n'abantu abaturage bagishyira muri y'abafaransa ry'abantu ba mu Faransa gusa nkuko nabisobiyemo ntabwo tushobora gufata urubanza nk'urubanza rusanzwe kuko iyo urebye amamodoka yavuye i Buruseli azanye abanyarwanda kandi baje batandukanye abatutsi kwabo abahutu kwabo uhita ubona ko abanyarwanda bamwe ababo ku ruhande rwa Pia bumviyumve nk'abahutu noneho abandi ngira ngo bakumva ko nabo ari abatutsi ni ikibazo gikomera kugaragara ko abanyarwanda baracyashwana muri byose ku buryo uru rubanza rwabaye inkuru rugaragaza ko nubwo ari urubanza ikirego cyatanzwe n'abantu bo mu Faransa ariko abanyarwanda barwiyumvamo nk'aho Pia ari umuvugizi w'abahutu noneho batanze ikirego SOS racisme nayo bakayibona nk'uko umenga yavugira uruhande no kwita rw'abatutsi cyangwa rw'abanyarwanda ni nako cyo kinyibazo kinini nyine umuyobozi wa SOS racisme yagize kuko ntabwo bamufata nk'umuntu watanze ikirego bamufata nk'igikoresho cya leta y'u Rwanda akaba agaragara nk'uwaje kuvuga avuga ibitekerezo bya leta y'u Rwanda ababuranira cyane cyane na Pia ubwe yamushyiraga mu majwi none uko bwije urubanza ruracarimwo rwaheze bimeze gute imikorere hano y'ubucamanza bw'u Faransa iyo bateguye abagabo bagomba kuvuga buri gihe bose baravuga ku buryo n'ubu urubanza ruracyakomeje uretse umugabo umwe utashoboye kuvuga kubera ko yagaragaje ko arwaye akaba azavuga ejo ku manywa urubanza mwavuze yuko ruzokurikira iyi minsi uko itatu ruzokomeza gushika bahejeje kumviriza bose bazakomeza kumviriza abantu bose bagira ibyo basobanura kuri urubanza rurangire bazasigaze kurusoma gusa tukivuga imanza tuje mu France aho urubanza rw'umwanditsi w'umu France Pierre Payan yarezwe n'umuryango wa SOS racisme ugwanya amacakubiri kucaha co kuvangura no gucyoza abanyarwanda mu gitabo ciwe yise Noir Fureur Blanc Menteur uyu munsi gwabandanije muri sentare nkuru y'icimanza z'ivyaha i Paris abaje muri ugo rubanza nk'ivyabona bakomeza kumvirizwa ikigaragara mu ntayi cese y'uno munsi rero ngo nuko impande zose zikomeza gukwega n'ibindi bibazo bisanzwe bivugwa bidafitanye isano n'ikirego cyatanzwe muri uru rubanza nubwo ababuranisha bakomeza kubagarura Jean-Claude Nkubito twavuganye mu kanyambariye ko hamaze kwisigura bane anshira ku masonga ibyo bavuze mu byukuri hamaze kumvuga abagabo bane uriho no wa gatanu abo bagabo rero harimo ugangu umwe ngo w'umunyamateka witwa Yves Ternin wavugaga ko we yasomye igitabo cya Pierre Payan cyane cyane muri ziriya mpapuro ziyanditsemo ko umuco nyarwanda ngo urimo ibinyoma byinshi ngo ndetse ngo abanyarwanda bakaba basa nk'aho baritswe n'ikinyoma iyo babarira avuga ko ngo yabirebye asanga ari ibintu bivangura amoko ku buryo bukabije hanyuma akavuga ko atumva ko impamvu birirwa banabishyikanyaho uwo mugabo akaba mu by'ukuri ngo yari yarakoze n'ubushakashatsi bwinshi cyane ku bijyaha by'abantu bakora mu kivunge akavuga ko rero yasomye ndetse ibintu byanditswe na Penya atazi kubitandukanya n'ibintu byagiye bye bigandikwa n'abanazi mu gihe cy'itsemba bwo kurya abayahudi uyu none uyu Yves Ternin yaje nk'icabona c'uyu muryango wa SOS racisme wa Ereze Pierre Peyata yego yaje nk'umugabo nk'umutangabuhamya woherejwe washatswe na SOS racisme ariko ibyo yasobanura agasanga ari ibintu birebana gusa cyane cyane n'ibyo n'ubushakashatsi bwe bwite yenda byajyaga mu rongo kwerekana ko PSP yavanguye amoko ariko wasangaga ari umuntu w'umuhanga mu bintu by'ubushakashatsi ku buryo umuntu yatinda cyane cyane ku byo yakoze ubushakashatsi akabavuga ko rero amagambo yo mu gitabo cya Pia ajya gusa cyane n'amagambo yagaragaje mu iyo bavuga abayahudi nabi ariko hari n'undi mugabo wavuze witwa Nyetera Antoine Nyetera ni umunyarwanda w'imyaka ngo 72 azwi cyane i Buruseli akunze no kuboneka mu nkiko za Arusha uwo mugabo rero yavuze ko we umuryango ukomoka ku mwami Ndabarasa akaba ngo ari igikomangoma rwose ndetse avuga ko ngo abizi neza ko abatutsi abana b'abatutsi barerwa bose bakarirwa mu kinyoma ngo batoza kutavuga amazina yabo ngo kugira ngo ntibazakura ngo batoza kutavuga aho bavuye ngo akavuga ngo nsinze aho mvuye ndetse akavuga ko ngo we ubwe nawe nk'umututsi hari ubwo agiye yibaza niba n'abatari umubeshyi yatanze igerero nyinshi cyane avuga ko ngo mwami Rutahigwa byumvikana yuko ngira ngo nimba yaje nk'icabona imbere y'intahe nimba avuga yuko akeka ko nawabesha ibyo avuga bashobora kubishyiramo amakenga eba mu gihe bagiye impaka nawe bagira ubwo ahita babwira ko we nk'umuntu ngo yagize amahirwe akiga mu bihaye Imana akanaba mu uferi w'umuyezu Yosefiti
ukuri bo rero umutegeko ryo rya 8 mu Imana ryavaga ko abantu batabeshye ku buryo we yashobye gutsinda iyo nzigo y'icya cyo kubeshya ku buryo we batagomba gukimubaraho ariko ngo akunje ko ngo nawe yari yarakuze nk'abandi kugeza igihe yagiriye muri abo bihaye Imana uyu nyetera sini cabona gusa aradavugwa no muri kiriya gitabo cha Piape uyu nyetera nyine naziriya mpapuro Pierre Pinyayante kuva tuti by'umwihariko no kubanyarwanda muri rusange avuga ko ari amagambo yamubwiye ku buryo ndetse banamubaje batese iyo usomye ibintu Pierre Pinyayante muri iki gitabo akuvuga ko wamubwiye urabyemera aravuga atavuga ikintangaje nuko yanditse bice ati kore namubwiye byinshi ati kore namubwiye ibintu byinshi ku buryo nari nanabishyize no mu nyandiko nini nahaye urukiko mpuzamahanga ngo ari nayo ashingiraho yajya gutanga ubuhamya dore ko ngo agiyeyo inshuro indwi zose kandi ngo urukiko mpuzamahanga ntirwigeze rubona ko iyo nyandiko ivanguramoko ngo akumva rero ibyo Pierre Pinyayante ngo ari bike ugereranyije n'ibyo yari yamubwiye ku ruhande rwa Pierre Pinyayante hari abandi bamaze kumvirizwa canke mukanye kashize urukiko rwumvisha uwahoze ari minisitiri w'ubutwirane w'ubufaransa Bernard Debré yari minisitiri w'ubutwirane mu gihe cy'itembabwoko avuga ko ngo atazi atumva ukuntu abantu bavuga ko iyo umuntu avuze ko abantu ari ababeshyi ngo babe bavuze nabi ngo ku buryo ngo aranavuga ngo ariko ubu ngubu wabaga ko abatutsi noneho ngo ari abahanga kandi ko ari byo ngo umuntu ari umwanandega ngo ivanguramoko ngo ariko ngo ubu ngubu ngo kubera ko nshyigikiye ibyo mbona mu gitabo cya Pierre Pinyayante ngo mukumva ko noneho ngo mvanguye amoko urebye mu by'ukuri we yagarukaga ku kibazo cy'uko ngo ubufaransa bwabeshyewe FPR ikabubeshya kugeza ubwo yabinyuye yavuze ko ngo ari bwo bwarashe indege gusa bagerageza kumugarura mu nzira ngo yo kuvuga ikibazo cy'indege n'ubwo bwose uru rubanza nk'uko nabibabwiye ejo rurimo ikibazo cy'indege rurimo ikibazo cy'umubano w'u Rwanda n'ubufaransa rurimo ikibazo cy'impunzi zo muri Congo rurimo ikibazo cya jenoside kandi mu by'ukuri kirego cyatanzwe ari ikivanguramoko mu mwanya nongeye kuvugana na Jean-Claude Nkubito ariko ararukurikirana ambarira ko n'ubu abacamanza bakomeza kumviriza abaje nk'ivyabona abumvirije mu mwanya wahera rero cane cane n'abashigikiye Pierre Pinyayante bagerageza kwerekana uwo mugenzi wo kutavuga icukuri bagiriza abanyarwanda cane cane abatutsi bafatiye ku bimenyetso bitandukanye nk'uko Nkubito yabimbwiye ko nyine nahoze mbibabwira kare nanabibabwiye ejo byakomeje kugaragaza ko abantu babazwa ari abafitanye isano n'amateka hagati y'Ubufaransa n'u Rwanda cyangwa se na jenoside cyangwa se n'indege ya Habyarimana umuntu rero bajijwe nyuma wakurikiyeho nyuma y'uko tuvuganye ni witwa Marin Gilier akaba ari umukomanda wayoboraga ingabo z'abafaransa za Operation Turquoise ahitwa mu bisesero ku Kibuye avuga ko ngo abanyarwanda na politiki yabo yari ishingiye ku kinyoma ngo no kuvuga ngo abanyarwanda bo muri FPR ngo tete politiki yabo arishingiye ku kinyoma ku byo ngo bamaze kwiza ahantu hose ko ngo ingabo z'abafaransa zategereje iminsi itatu yose ngo kugira ngo bishobore kuza gutegura gutabara mu bisesero maze ngo basanga abantu bapfuye ariko ababuranira baregera indishyi bahita bamubwira ko abantu bishwe aho ngaho koko izo ngabo zizagiye zitari zarahanyuze zikayikoza zigakiza igenda ku buryo byabaye impaka z'urujya n'uruza ku buryo bamubwiye bati niba nabo babeshye nawe ntabwo uvuga uko ibyanze bikunze uruhande rero rwa peya nk'uregwa nk'uwarezwe abandi bumvirijwe nk'ibyabo nabo bari bande abandi bumvirijwe nyuma ni uwahoze ari umunyamabanga mukuru wa Mitterrand mu gihe cy'itembabwoko uwitwa Hubert Védrine Védrine rero we yavuze ukuntu ngo FPR yakoze uko ishoboye kugira ngo iharabike Ubufaransa uvuga rero ko ngo uko Ubufaransa ngo bwitwaye neza cyane ngo bwakoze uko bushoboye ngo buhatire Habyarimana gukurikirana imishyikirano ngo yo ndetse ngo bwakoraze n'uko bushoboye kugira ngo bubishe FPR ko bushaka amahoro ariko ngo iteka ryose FPR ngo kubera ko ishingiye ku kinyoma ngo kubera ko hari nk'abatutsi ngo ikagerageza kubabeshya no kubashuka kugira ngo ku munota wa nyuma bagira ubwo ngo babyutse imirwano kandi bari barabwiye ko biteguye kubahiriza amasezerano ya Arusha bo bamubajije rero ku kibazo cy'ibinyoma baramubwira bamwereka ibishushanyo biteye isoni byasohokaga muri Kangura bivuga ko abagore b'abatutsi kazi ngo ari bizongereza ijya gusambana n'abazungu kugira ngo babonereho kubashuka maze bakunde FPR ababwira ko ngo ibyo bintu ngo atari ngo nubwo byanze bigaragara nk'urukoza soni ngo mu ntambara zose ibintu nk'ibyo byo birandikwa ngo nta mpamvu n'imwe yo gufata peya nk'aho wari umunyacyaha wavuze ko ngo nta kitakozwe kugira ngo FPR yiyoheze ngo abagore b'abatutsikazi mu buriri bw'abategetsi b'amahanga ngo n'imiryango mpuzamahanga kugira ngo bashobore gutuma bose bakunda FPR ngo ku buryo kuba barabyarashushanyijwe muri Kangura atari byo bibiha agaciro kanini kurusha ibyagiye bibaho ngo no mu zindi ntambara byose bagiye babivugamo yagabagarutse nanone ku kibazo ngo cy'ibinyoma cy'ibyagiye bivugwa avuga ko ngo kuba peya avuga ko ngo abantu ari ababishi aravuga ngo ibyavuzwe no kubashiyite ngo bivugwa no ku bandi basilamu ngo ariko ntibyize bikurura urubanza ku buryo atuma impamvu byabaye ikirego ki ngo cyahuruje abantu ku buryo abantu baza kubiburana ngo kuri we byagombye kuba ibintu bajya impaka ngo
hagati y'abantu b'abashakashatsi ngo barebe niba kuko abanyarwanda ngo batutsi n'abanyarwanda muri rusange ari ababeshyi ngo kugira ngo babizane imbere y'ubutabera. Yagarutse kwa kagaciro rero iki kirego nkuko byabaye mu zindi ntambwe za mbere z'abanjiji ntahe ICS. Kimwe n'abandi nyine yabanje yabaye nkugaragaza ko ari ikirego kidafite n'uburemere kidafite n'ishingiro, ariko nyuma yaho nanone yahise akurikirwa na Jean Marie Vianney Ndagijimana uyu akaba yarahoze ari ministre w'ububanyi n'amahanga, agira ngo nyuma gato FPR ikimara gufata ubutegetsi yamugize ministre w'ububanyi n'amahanga, avuga ko ngo FPR ngo y'abatutsi yabeshyaga ku buryo ngo atigeze akora akazi ke nka ministre w'ububanyi n'amahanga, ngo yakoraga gahunda yajya kumva ngo umuntu wa FPR yamaze kugera mu mahanga arimo akora gahunda zindi, ngo ku buryo ngo FPR yamucaga inyuma ngo ati inyuma y'abategetsi b'abahutu ngo ikajya kwica bene wabo ku mirenge ngo mu gihe bo bashinzwe kuvugira abo bahutu muri leta, ku buryo ngo bageze ku munota wa nyuma batumva ngo bagerageza kugira ibyo FPR ibabwiye ngo ntibagire aho bihuriye n'ibyo ikora mu gihe mu giturage. Nanone bagarutse ku kibazo cy'amoko bamubwira ko bavuga ko ngo nyina ari umututsi kabisa akaba umuhutu, bamubaza niba mu byo yize harimo ko yaba yarigishijwe kubeshya kubera ko yarezwe na ibyo byose bambwiraga ati umubyeyi w'umugore niwe urera abana. Aravuga ngo ibyo byose mu mico y'abatutsi ngo hazamo ikintu cyo kubwira abantu ngo bincakura gihe umenye ubwenge ntuzaba igicucu. Avuga rero ko mu by'ukuri ngo iyo bavuze ngo umuntu ngo nincakura ngo ntabwo ubundi cyaba ari igitutsi uretse ko iyo babihinduye mu gifaransa kikitwa menteur ngo bakamwita umubeshyi mu gifaransa ngo bigira uburemere. Gusa mu kinyarwanda ni nk'icyo twakwita incabwenge mu kirundi. Bavuga ko we avuga ko ngo ni umwana w'inyaryenge, umwana w'incakura, ngo ku buryo ngo ubwo ari ibintu byagombye kubahisha ubyiswe ngo utagombye gutuma umuntu ajya kubiregerwa mu rukiko nk'ahantu. Ubu rero barakomeza kumviriza ibyabonangira ngo ku rundi ruhande, ku ruhande rw'abaregereza ubu ku isaha tuvugana uwahoze ari minisitiri w'ingabo General Habyarimana Emmanuel niwe barimo bumva, hanyuma hari abandi bagabo bategereje mu kumba kugira ngo baze kumva barimo umuyobozi wa Ibuka Marcel Kabanda. Ejo bazakomeza kumva abagabo noneho nyuma ya saa sita habe kuburana nyakuburana, urubanza ruzaba rusomwa nyuma bamaze gusubira mu myanzuro y'abaye bazaba batanze. Intandaro ya byose yabaye ubuhamya bw'umunyarwandakazi waturutse mu Rwanda wabwiye urukiko uburyo yahohotewe bagafatwa ku ngufu n'ikivunge y'abicanyi banamuteye SIDA. Uwo mutegarugori wiciwe abana batatu n'umugabo yavuze ko ngo yumvise ko hari igitabo kisubiramo neza amagambo ya RTM na Kangura ngo yabanjije itsembabwoko, maze ngo arushaho kumva ingaruka zijyamukorewe mu gihe cy'itsembabwoko nyine. Mu gihe yazamuraga ijwi mu kinyarwanda yagize ati wowe wa mugabo we ibyambayeho bibaye ku mugore cyangwa umwana wawe wabyandikana ishema nk'iri wandikanye akarengane abatutsikazi bagiriwe. Pierre Payan yahise ahindura isura ahagurukana ukwiyoroshya kwinshi amubwira n'ikiniga ati rwose madamu agahinda kawe ndakumva kandi nanjye karambabaje. Akimara kwicara nibwo haje Esther Mujawayo umushyirahamwe Aviga abwira Pierre Payan ko bibabaje ko ngo yatinyutse agasubiramo amagambo y'agaciro gake yakoreshejwe n'abakozi itsembabwoko baritegura. Ati Pierre Payan ni ikirangirire kimuje kwanga Perezida Kagame n'ubutegetsi bwe atariko ibyo akwiye kubitandukanya no kwibasira inzirakarengane z'abatutsi muri rusange yirengagiza ko bishwe urubozo n'abakozi itsembabwoko. Ubwo nanone Pierre Payan yongeye guhaguruka avuga ko ngo yanditse igitabo agamije kugaragaza ko leta iriho mu Rwanda ishingiye ku kinyoma gusa. Ati ni nabyo nerekanye mu gitabo cyanjye cyose, sinari ngamije rwose kwibasira abatutsi, ati nabasabaga kubyumva mu buryo nanjye nashatse kubyandikamo. Ayo magambo ya Pierre Payan niyo yagarutsweho n'umunyamakuru Stephane Smith yari yatumiye kumuburanira. Uwo munyamakuru w'umunyamerika akaba ari mu banyamakuru birukanwe mu Rwanda badakoze ibirenge hasi. Yavuze rero ku gitabo cya Pierre Payan utagirinda mu mpapuro enye gusa ngo gifite ikindi kivuga ku miterere y'ubutegetsi bwa FPR kuri iki gihe, kikagira mu cyo kivuga ku iratwa ry'indege Habyarimana ndetse no ku itsembabwoko ngo nta magambo aregerwa ngo akwiye kugaragara nk'amagambo yagirwaho impaka mu binyamakuru aho kugira ngo ahoruze inteko y'abacamanza. Nanone ariko urukiko rwumvise abandi batangabuhamya impande zombi barimo umunyamakuru Hervé de Guine, Matata Joseph, Madeleine Raffin wayoboraga Caritas ku Gikongoro, Colonel Marshall wayoboraga ingabo z'Ababiligi muri Minuwari na Imakurata Mukankubito we akaba yari ku ruhande rw'abaregera indishyi. Mu gihe dutegura iyi nkuru abaregera indishyi baratanga imyanzuro yabo. Maitre Bernard Menge akaba yari amaze kubwira urukiko ko ikibura hano mu rukiko ngo atari ukumenya niba abatutsi ari ababeshyi cyangwa atari bo. Ati icyo twaje kuburana hano ni amagambo yanditswe na Pierre Payan dusaba urukiko kubona ko ari amagambo agaragaramo ivanguramoko. Pierre Payan kandi yanditse ibindi bitabo aho yaragaga abayobozi b'Abafaransa gufatanya na Bokassa kwiba diyama zo muri Congo Centrafrica na peteroli yo muri Gabon arega ko yibwaga na Omar Bongo afatanyije n'abayobozi b'Ubufaransa. Yanditse kandi ku mateka y'Abafaransa kuva mu ntambara y'isi yose ndetse no ku ntambara yo muri Kosovo.
Muri Sudani abarwanya ubutegetsi b'abasivili n'abitwaje ibirwanisho bashoboye kumvikana kugira ngo bafatanye gushaka inzira y'amahoro nyuma yuko banze kugabana ubutegetsi n'abasirikari bari ku butegetsi. Imishyikirano yabereye Addis Ababa muri Ethiopia. Iyo mishyikirano yashimishije abaturage batuye Khartoum ku buryo bagiye kugaragaza ibyishimo mu mihanda. Iyo mishyikirano yamaze iminsi 10 yari yitabiriwe n'imitwe yose yitwaje intwaro muri Sudani yari yaranze imishyikirano yari yose. Muri iyi mishyikirano abakuru b'imitwe yitwaje intwaro batanze ibyifuzo bigomba kubahirizwa kugira ngo amahoro agerweho, harimo ko hagomba gushyirwaho leta ya gisivili kugeza ku nkiko ikibazo cy'abantu bishwe n'ababuri birengero. Nyuma ya byose kandi ngo barifuza ko buri munyasudani yahabwa uburenganzira bwo gutora kuko hari benshi bari barasubijwe inyuma. Aya masezerano ni ikimenyetso cy'uko leta y'inzibacyuho ihuriweho n'abasivili n'abasirikare noneho ishobora kujyaho. Abantu hafi 110 barohamye muri Mediterane. Ibi ni ibitangazwa n'umuryango OIM ishami ryawo rikorera muri Libya. Aba bantu 150 baburi birengero muri Mediterane bivuga ko bari mu bwato bagerageza kwambuka bagana mu Burayi. Iyo mpanuka yabaye ejo kwa kane hafi y'umujyi wa Koms muri Libya ku birometero 150 uvuye ku nkombe mu nyanja ya Mediterane. Muri ubwo bwato bw'igiti bwari butwaye abantu bagera kuri 150, harimo abagore n'abana. Ingabo za Libya zirinda umwaro zashoboye kurokoramo abantu 134. Mu barohowe harimo bakomoka muri Eritrea cyane cyane, Abanyapalestina n'Abanyasudani bakaba bagiye gushyirwa mu bigo kugira ngo barindire umutekano. Abaganga bo muri Medecins Sans Frontières bashoboye kubaha ubutabazi bw'ibanze. Uyu muryango ngo ukaba wabwiwe n'abarokotse iyo mpanuka ku bwato bwari butwaye abantu bagera kuri 400 aho kuba 450. Komiseri mukuru wa HCR Bwana Philippe Grandi mu butumwa yanditse kuri Twitter yavuze ko kuviza impanuka z'abimukira bashaka kujya mu Burayi banyuze muri Mediterane zatangira ariko habaye ikaze kurusha izindi. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigiye gusubukura kwica abantu bakatiwe igihano cy'urupfu. Hari hashize imyaka 16 bidakorwa ku rwego rw'igihugu cyose. Minisitiri w'ubutabera w'icyo gihugu yavuze ko bateganyije uburyo bushya bwo kwica abantu batewe inshinge bigizwe n'umuti umwe aho kuba imiti itatu. Hahise hateganywa abantu 5 bazicwa muri leta ya Indiana. Abantu bazicwa ni abahamwe n'ibyaha byo kwica n'abafasha abagore ku ngufu, abahohoteye abana n'abantu bageze mu zabukuru. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni kimwe mu bihugu bike bigikoresha igihano cy'urupfu. Kugeza ubu hari abantu 2,700 bategereje igihano cy'urupfu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abenshi bamaze imyaka 15 bagitegereje. Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasabye kenshi ko iki gihano cyashyirwa mu bikorwa, cyane cyane ku bantu bishe abapolisi, abahamwe no kuba mu mitwe y'iterabwoba ishingiye ku mahame ya Isilamu n'abacuruzi b'ibiyobyabwenge. Bakunzi ba Radio Rumuri, ayo niyo makuru twabateguriye. Ibiganiro bindi bya Radio Rumuri mwabikurikira nk'uko mubimenyereye ku murongo wa internet http://ccsrinfo.website/radio.com. Mugire umugoroba mwiza. Kurikirana amakuru mu Kinyarwanda kuri Radio Rumuri. Radio Rumuri, amakuru y'impande enye z'isi yose, amakuru acukumbuye, amakuru yuzuye ubusesenguzi, ahandi wayasanga uretse kuri Radio Rumuri. Radio Rumuri.